Abyara Imana, ariko umunsi w'Imana ukaba uyu, kuko ariyo ibyara, wowe ugaheka. So hanyuma hari rero abandi rero bagira batya. Ni ukumenya izo nshuti zawe uko byagenze. Hari ukuntu usanga Scovia, nshakisha ubuzima, ndi umukobwa uri aho, ku buryo wabireba ugasanga mu by'ukuri umugabo twahuye niwe twari dukwiye kuba duhura. Kandi bakajya bakubeshya, bakubaza ngo runaka byagenze bite? Hari aho bahurira batewe na dayimoni, ariko hari igihe abantu bahurira ahantu hatunguranye. Yes, ni amashusho akomeje kugenda cyaracyara ku mbuga nkoranyambaga, ndetse ni amafoto ari kugenda avugwaho n'abantu batandukanye, bagenda bagaruka ku mafoto agaragaza Mutesi Scovia afite ubwoba, afite sakoshi, ndetse ari ameze nk'umuntu wari uvuye mu modoka. Imbere ye hari umugabo bahagararanye, umugabo bigaragara nk'aho ari umugizi wa nabi, afite umuhoro. Scovia afite ubwoba, yatutubikanye, ndetse abantu benshi, nk'uko bigaragara, bigaragara ko abantu nta bantu bari bahari hafi aho ngaho, ndetse nk'uko amafoto yagiye ajya hanze, Scovia yaje kubigaruka bavuga ko ari ibintu byabaye, nubwo yagerageje kubigira ibanga, gusa agerageza gushaka uburyo polisi yakurikirana icyo kirego mu ibanga, kuko icyo gihe yagize ubwoba, abantu baje kumwataka bashaka kumwambura, ndetse ni umugabo waje yitwaje umuhoro, ameze nk'aho amutera ubwoba, ndetse akaza no kuba yashaka, yanakwifuza kumugirira nabi. Ibi akaba ari ibintu byagiye bigarukwaho n'abantu batandukanye, abo benshi bagiye bibaza uburyo uyu mugabo atakurikiranwa, cyangwa se uyu mugizi wa nabi, uyu mujura atigeze akurikiranwa, nk'uko yashatse guhohotera cyangwa se kwiba Mutesi Scovia yitwaje umuhoro mu buryo kugira ngo amutere ubwoba, ndetse amwambure ibyo yari afite byose. Ngira ngo ni ubujura buzwi cyane, ndetse ni ubujura bukunda gukorwa n'abantu batandukanye b'abagizi ba nabi mu masaha ya nijoro, aho baza bitwaje ibyuma ndetse n'imihoro. Gusa ibingibi byabaye ari ku manywa y'ihangu, ndetse aya mashusho akaba yarafashwe n'umuntu wari hejuru muri etaje, aho byaje kuba bitagaragara cyangwa se byashyirwa hanze n'abatari bake, dore ko na Scovia yari yarabigize ibanga, akaza kuba yabiceceka. Ndetse yaje kubigarukaho mu kiganiro ubwo aya mafoto yaratangiye kugenda akwirakwira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, aho abantu benshi bagiye bibaza uburyo byagenze ndetse n'uburyo byarangiye, uburyo Scovia yaje kuba yarokoka, cyangwa se byaje kuba byagenda nyuma y'uko uyu mugizi wa nabi amwatatse afite umuhoro. Ndetse icyo gihe Scovia yari afite isakoshi, aho yaje kuba yabigarukaho byose mu buryo burambuye, nk'uko mwatangiye mubyumva. Yari kuvuga ko Imana ari itabara abantu, ari igenera n'abantu, dore ko Scovia ari umuntu wizera mu by'Imana, ndetse ari umuntu ukunda gusenga. Yari gusobanura mu buryo byari byamuteye ubwoba icyo gihe ubwo yatakwaga n'uwo muntu, ndetse biza kuba byatuma agira ubwoba bwinshi cyane. Ngira ngo igihe aherukira kwambara iyi myenda, cyangwa se igihe yagaragaye mu mafoto yambaye imyenda, ni igihe yari ari mu birori byo gusenga by'umwaka, aho byari byitabiriwe n'abasitari batandukanye. Ndetse ngira ngo uwo munsi byarangiye Scovia atagaragaye mu minota ya nyuma, kuko basoje ibirori adahari. Rero icyo gihe ni ibintu bigaragara ko Scovia yari yahuye n'iki kibazo, nubwo abantu benshi batabitinzeho, dore ko yasobanuye avuga ko yari afite ubwoba bwinshi cyane, ndetse yari yatewe ubwoba n'uyu mujura wari waje kumwataka, aho yaje kuba yamwambura. Byaje kuba byarangira, nk'uko yabivuze, byaje kuba byarangira yamwambuye isakoshi, ndetse Scovia icyo gihe yahise afata imodoka arataha, ndetse biza kurangira yitabashije inzego z'umutekano. Gusa ku bw'amahirwe make ntabwo yari yakamenye neza aho uyu mujura ahereye, ndetse nubwo bitewe n'ubwo yari afite ntabwo yigeze akurikirana n'amarengero ye, kugira ngo polisi ibonereho ifate umwanzuro wo kugira ngo irebe uburyo yashaka uyu muntu. Gusa Scovia yavuze ko aramutse amubonye yahita amumenya, kuko yamuteye ubwoba, nubwo yari afite ubwoba icyo gihe yaramubonye. Gusa ntiyaje kuba yamenya amaherezo ndetse n'irengero ry'uyu mujura, kuko yaje kuba yanyura ahantu hatandukanye arimo ataha ahunga, dore ko yari amaze no kuba yahohotera uyu Scovia nk'umusitari tuzi cyangwa se nk'umunyamakuru uzwi cyane, uziranye n'abayobozi batandukanye. Bishoboke ko yatekereje ko agiye guhita ahamagara polisi. Ubwo byaje kuba byanatuma uyu mujura ahunga byihutirwa. Gusa nk'uko Scovia yabisobanuye mu kiganiro yakoze, yavuze ko uyu mujura atarazi ko ari we agiye kuba yahohotera, afite umuhoro, yitwaje umuhoro mu buryo bwo kugira ngo amutere ubwoba. Bwo yaje kuba, nk'uko byagaragaye, umujura yatunguwe no kubona ari Scovia agiye kuba yatega, ndetse biza kuba byamutungura nk'uko bya Scovia yabibonye mu maso ye, kuko ntabwo yari azi neza ko ari Scovia agiye kuba yatangiye cyangwa se agiye kuba yakwambura. Nubwo yabonye ko byarangiye, ahitamo kumwambura isakoshi yari afite, ndetse Scovia avuga ko yari afitemo telefone ndetse n'ibyangombwa bimwe na bimwe yari yitwaje. Gusa yaje kuba yanabibona aho umujura yabitaye imbere ari kureba mu sakoshi ikintu kirimo, ndetse aza no kuba yabitwara, yatwara telefone, ndetse amusigira isakoshi yayijugunye hasi, ahita yiruka. Gusa Scovia yavuze ko ari Imana yamurokoye aho hantu, kuko yahise afata umwanzuro wo gutaha, kuko iyo aza kuba yafunze umutwe cyangwa se yatabaje, yavuze ko ashobora kuba yaratemwe cyangwa se yarakomerekeye aho ngaho, kuko umujura yaje ameze nk'udatekereza cyangwa se ameze nk'ufite ubwoba. Biza kuba ngombwa ko yahitamo kumwambura telefone, ahita agenda, kuko yari yamaze kubona ko Scovia yamubonye mu maso, nubwo Scovia yari afite ubwoba. Gusa Scovia icyo gihe yasobanuye ko Dede yamuteye ubwoba cyane, ndetse yari yumiwe, ari kwibaza uburyo ari buze kuba yava muri iyo situation. Ahitamo gutuza, amuhereza isakoshi, akuramo telefone, aragenda. Ndetse Scovia yavuze ko ibintu byatumye agira ubwoba bw'abajura, ndetse ashishikariza polisi kuba yakurikirana abantu nk'aba ngaba bagerageza guhohotera abantu basanzwe, bakabagira nabi, bakabambura utwabo, kuko atari ibintu bizima. Ndetse icyo gihe Scovia yavuze ko yagerageje guhamagara polisi, gusa nta buryo yari afite bwo kuba yihamagara direct, ahubwo yayihamagaye yageze mu rugo, kuko yabonaga ko atari gutekereza neza, kuko ari ahantu hakomeye yari amaze kuba yarokoka, kuko uwo mujura yashoboraga kuba yanamutema cyangwa se yamukomeretsa, bikaza kurangira ari mu bitaro. Gusa icyo gihe Scovia yavuze ko yatashe, birangira ahisemo kuba yahamagara polisi, gusa basobanurira uko byagenze, ariko byaje kuba byarangira nta bimenyetso bigaragara bigaragaza ko uyu mujura yaboneka. Ngayo nguko rero uko Scovia yatezwe n'umujura. Amakuru ndetse n'ikiganiro yakoze yabisobanuyemo byose byimbitse. Ndagira ngo ngushishikarize gukanda subscribe cyangwa se gukanda kuri s'abonner kugira ngo ukomeze ubane natwe hano ku Isomo Media TV, aho ukura amakuru yose agezweho ndetse n'amakuru utasanga ahandi. Ciao ciao, nta kindi nzaho uretse kukwifuriza umunsi mwiza kandi ukomeze kumererwa neza. Imana ikurinde, ikurebe icyoroshe. Ciao ciao.